abakristo barahimbaza igiterane abantu bose barimo guhimbaza ngiye kubona mbona kuri podiumu mbona haturutse umuriro utwitse abapasteri n'amakote yabo mbaza uwabinyerekaga ndamubaza ntibishatse kuvuga iki arambwira ngo nta kintu yansobanuriye yarampakaniye akomeza kunyereka iyerekwa anjyana mu bagororwa aho baba bari nyamara byarekeye aho yongeye kunyereka inyereka umuyobozi wacu perezida w'u Rwanda ndayibaza ndamubaza uwabinyerekaga ntikumunyeretse arambwira ngo uzagenda umbwirira abanyarwanda ko hari imirimo hari ibikorwa bibiri perezida w'u Rwanda akora byatumye murinda COVID-19 icya mbere icyo yamurenze yashingiyeho cya mbere ngo ni uko yasizeho ubutabera ku bakoze jenoside mu Rwanda 94 icya kabiri nuko ngo yitaye ku bakene b'Imana mu Rwanda ibyo nyine muri Tanzania niho twabanje tugeze muri Tanzania nsanga umucyo urahavira mbaza uwanyerekaga nti none se kumucyo uhavira bishatse kuvuga iki arambwira ngo perezida wa Tanzania nashatse kumucyura ndetse na perezida Nkurunziza nawe nashatse kumucyura Tanzania rero ngiye gushyiraho ubundi buyobozi bukwiriye nanone arambwira ngo impamvu agiye gushyira akuyeho ubuyobozi mu mahoro agashyiraho n'ubundi buyobozi mu mahoro ngo hari ibintu bibiri naho yashingiyeho icya mbere yashingiyeho muri Tanzania ngo nta maraso menshi yageze ameneka mu gihugu cya Tanzania ntago rero byaciriye aho wanyerekaga yanjyanye muri Congo tugeze muri Congo mpasanga ifoto nini cyane yari ifoto irambutse nini cyane kubera ko yari iri hejuru y'igihugu cya Congo wanyerekaga ndamubaza nti none se iyi foto ishatse kuvuga iki wanyerekaga arambwira ngo nitegereze nditegereza nagiye kubona mbona ya foto nini iriho inyuguti ebyiri inyuguti imwe y'agatangaro indi y'akabazo ndabaza nti ibingibi bishatse kuvuga iki wanyerekaga arambwira ngo Congo ngo nikomeza kubamo intambara mu gihe kiri imbere ngo izaba intandaro yo gukomokamo indwara nyinshi z'ibyorezo arambwira ngo wanyerekaga arambwira ngo umuyobozi nasizeho uhayoboye nanyubaha agakomeza kugendana nanjye igihugu cy'u Burundi nzagiha umugisha nawe nzamuzamura mukomeze ndetse nzakomeza n'amashuri yaho n'ibitaro ndetse nzabizamura cyane mbese nakomeza kubaha Imana izatanga umugisha ku Barundi n'umuyobozi w'u Burundi nuko biraga ubudahita ngira ikibazo mbaza uwabinyerekaga ndamubaza nti none se kubera iki imvura iri kugwa kandi ivanze n'urubura arambwira ngo ibugande ho perezida uriho agiye gukomeza kuyobora ariko hari igihe kizagera nawe imuhagarike kuyobora icyo gihe hazajyaho undi muyobozi ariko muri icyo gihe ngo uwo muyobozi azaba ariho azavaho haboneka intambara ikomeye muri Uganda ndamubaza anyereka amabariyeri mu mujyi wa Kamembe yongera kunyereka andi mabariyeri mu mujyi wa Gisenyi yongera kunyereka andi mabariyeri mu mujyi wa Kigali ndangije ndabaza ntibi bishatse kuvuga iki arambwira ngo hari igihe kigiye kugera abantu bafite imodoka mu Rwanda buri wese abazwe uburenganzira uwayimuhaye arambwira ngo arangije kubahagurutsa bose baragenda bose biteraga hejuru banezerwa bashima kubera yuko bakize indwara bari bafite mbaza uwabinyerekaga ntibishatse kuvuga iki arambwira ngo mu gihe kizaza Yesu azakorana n'abantu ibitangaza mu Rwanda Yesu azakorana n'abantu ibitangaza mu Rwanda ngo birenze ibyo bikubye kabiri kandi bikarenga ibyo Yesu yakoranye na Obaridi mu Rwanda mu gihe kiri hano imbere Imana yacu Mana nkuru Imana y'igitangaza turagushimiye Yesu Kristo tugushimiye kuwabanye natwe ukatugirira neza
ukaturinda iminsi yose irangiye wabanye n'abanyarwanda urinda n'igihugu cy'u Rwanda n'abayobozi b'u Rwanda izina ryawe rihabwa icyubahiro rero Yesu Kristo waratambutse urinda no mu bihugu by'ibituranye urabarinda bose bagirira neza mwami Yesu Kristo ndagushimiye ko wabikoze ngushimiye ko warinze twebwe twese hamwe ukatugirira neza ukadukundira kurama nukuri mwami mwiza rero ndi imbere z'amaso yawe nongeye gusengera ubutumwa wampaye nsenga kugira ngo ufashe abanyarwanda babasha kubwakira wongere gufasha Yesu Kristo n'abatanzaniya babwakira wongere gufasha abakongomani babwakira wongere gufasha abarundi babwakira ubutumwa wongere gufasha Yesu Kristo abagande bakira ubu butumwa mana yacu bushyigikire nk'uko wabutanze mu izina rya Yesu kiruta byose ubuherekeze nk'uko wabivuze uri umukozi w'umuhanga kandi uri umugabo n'ukuri mwami mwiza twahageze ngaho Yesu Kristo ukomeze gufasha abantu bawe abakomeye n'aboroheje ubafashe mu izina rya Yesu Kristo ngushimiye ukubyumvise ngushimiye kubikora daturakoze amen. Mazina nitwa Bimenye Imana Etienne ndi umugabo ndubatse mu buryo bw'umubiri mvuka mu karere ka Nyamasheke murenge wa Karambi akagari ka Kagarama umudugudu wa Gituntu mu buryo bw'idini mvuka muri paruwase ya Nganje umudugudu wa Misirimbo nkaba narakoreye umurimo muri korali yaho ya mbere yitwa Hawa Imana iduhana umugisha Imana yongeye kumpa ubutumwa muri ino minsi muri uku kwezi kwa gatatu impa ubutumwa bw'abakristo rusange impa n'ubutumwa bw'igihugu cy'u Rwanda nanone yongera kumpa n'ubutumwa bwo muri Tanzania yongera kumpa n'ubundi butumwa bwo muri Congo yongera kumpa n'ubundi butumwa bw'i Burundi yongera kumpa n'ubundi butumwa bw'Ubugande nibwo tugiye gutega amatwi badukurikiye Imana ibahe umugisha yampaye ingingo 15 zireba abakristo rusange bayaka bashaka kugirirwa neza nayo cyangwa bashaka kwibakorera ibitangaza nibwo tugiye kumva ingingo ya mbere y'ubwo butumwa iravuga ngo umugore wese y'umutima yubake urugo rwe umugore wese w'umutima yubake urugo rwe ingingo ya kabiri usenga yubahe uwiteka usenga yubahe uwiteka ingingo ya gatatu kudasenga mukuri bikurura umuvumo kudasenga mukuri bikurura umuvumo ingingo ya kane umuhamya w'ukuri ntabeshya umuhamya w'ukuri ntabeshya ingingo ya gatanu kumenya kubangukira umunyabwenge kumenya kubangukira umunyabwenge ingingo ya gatandatu Imana ishima umukiranutsi Imana ishima umukiranutsi ingingo ya karindwi ingingo ya karindwi ihema ry'umukiranutsi rizakomera ihema ry'umukiranutsi rizakomera ingingo ya munani usubira inyuma azakorwa n'isoni usubira inyuma azakorwa n'isoni ingingo ya cyenda ugaya umuturanye abakora icyaha ugaya umuturanye abakora icyaha ingingo ya cumi amazimwe atera ubukene amazimwe atera ubukene ingingo ya cumi na rimwe abubaha Uwiteka abana babo bazabona ubuhungiro abubaha Uwiteka abana babo bazabona ubuhungiro ingingo ya cumi na kabiri uwihutira kurakara bikuza ubupfu uwihutira kurakara
bikuza ubupfu. Ingingo ya cumi na gatatu, ubabariye umutindi abayubashye Imana. Ubabariye umutindi abayubashye Imana. Ingingo ya cumi na kane, gukiranuka kuzabashyira hejuru mu bugingo. Gukiranuka kuzabashyira hejuru mu bugingo. Ingingo ya cumi na gatanu, abakiranutsi azabagirira neza bari no mu isi. Abakiranutsi azabagirira neza bari no mu isi. Nagize ikibazo Imana ikimara kumpa izi ngingo, ndayibaza ntese ibingibi kubimpaye, irambwira ngo biri mu migani ibice cumi na bine. Ntago byatinze aho yarakomeje impa iyerekwa. Nagiye kubona mbona ahantu hari igiterane kinini cyane, harimo abakristo bose rusange. Nagiye kubona mbona habayeho igihe cyo guhimbaza. Ngiye kubona mbona abakristo barahimbaza, igiterane abantu bose barimo guhimbaza. Ngiye kubona mbona kuri podiyumu, mbona haturutse umuriro utwitse abapasiteri n'amakote yabo. Mbaza uwabinyerekaga, ndamubaza ntibishatse kuvuga iki. Arambwira ngo nta kintu yansobanuriye, yarampakaniye. Akomeza kunyereka iyerekwa, anjyana mu bagororwa aho baba bari. Nyamara kugera mu bagororwa, nasanze mu bagororwa harimo abantu bambaye imyenda yera de. Mbaza uwanyerekaga, ndamubaza nti none se ko aba bantu bambaye imyenda yera bishatse kuvuga iki. Arambwira ngo ahangaha mu bagororwa harimo abantu nemera cyane, basenga, bansenga by'ukuri, bampesha icyubahiro, ariko bariya abapasiteri bo ntabwo bari kukiranuka neza. Ugende ubambwirire yuko gucuranga kwabo mu nsengero by'iki gihe barimo binsakuriza mu matwi. Ugende umbwirire abapasiteri barimo muri iki gihe mu nsengero, ubambwirire ko ibyuma barimo bacuranga biri kunsakuriza kubera ibyaha byabo. Ntago byaciriye aho ngaho. Nongeye kugira ikibazo, arongera arambwira ngo uzambwirire abahanuzi b'iki gihe, umbwirire n'abahanuzi b'iki gihe bahanure mu kuri no mu mwuka. Udahanura mu kuri no mu mwuka, igihe kigiye kugera impano zanjye namuhaye nzisubirane. Igihe kigiye kugera impano zanjye namuhaye nzisubirane. Arongera arambwira ngo bambwirire ko umwana utumviye se, umwana utumviye se ntago ahabwa umugabane. Ntago byarekeye aho, yongeye kunyereka inyereka umuyobozi wacu perezida w'u Rwanda. Ndayibaza, ndamubaza uwabinyerekaga nti kumunyeretse. Arambwira ngo uzagende umbwirire abanyarwanda ko hari imirimo, hari ibikorwa bibiri perezida w'u Rwanda akora byatumye murinda COVID-19. Icya mbere, icyo yamurinze yashingiyeho cya mbere ngo ni uko yasizeho ubutabera ku bakoze jenoside mu Rwanda 94. Icya kabiri ni uko ngo yitaye ku bakene b'Imana mu Rwanda. Ibyo ngibyo ngo yabishingiyeho bituma imurinda COVID-19 muri iki gihe. Ntago byahwemye, yarongeye uwanyerekaga yaranjyanye anjyana aho aho i Burundi tugeze, yanjyanye muri Tanzania niho twabanje. Tugeze muri Tanzania nsanga umucyo urahavira. Mbaza uwanyerekaga nti none se kumucyo uhavira bishatse kuvuga iki. Arambwira ngo perezida wa Tanzania nashatse kumucyura, ndetse na perezida Nkurunziza nawe nashatse kumucyura. Tanzania rero ngiye gushyiraho ubundi buyobozi bukwiriye. Nanone arambwira ngo impamvu agiye gushyira akuyeho ubuyobozi mu mahoro, agashyiraho n'ubundi buyobozi mu mahoro, ngo hari ibintu bibiri naho yashingiyeho. Icya mbere yashingiyeho muri Tanzania ngo nta maraso menshi yageze ameneka mu gihugu cya Tanzania. Icya kabiri yashingiyeho, Tanzania nayo ngo ni igihugu
kitarimo busambanye bwishi nko mu bindi bihugu ibyo ngibyo bituma ibishingiraho ifata umwanzuro yo gusarura umuyobozi wabo ikanabahundi mu mahoro ntago rero byaciriye aho wanyerekaga yanjanye muri Kongo tugeze muri Kongo mpasanga ifoto nini cyane yari ifoto irambutse nini cyane kubera ko yari iri hejuru y'igihugu cya Kongo wanyerekaga ndamubaza nti none se iyi foto ishatse kuvuga iki wanyerekaga arambwira ngo nitegereze nditegereza nagiye kubona mbona ya foto nini iriho inyuguti ebyiri inyuguti imwe y'agatangaro indi y'akabazo ndabaza nti ibi ngibi bishatse kuvuga iki wanyerekaga arambwira ngo Kongo ngo nikomeza kubamo intambara mu gihe kiri imbere ngo izaba intandaro yo gukomokamo indwara nyinshi z'ibyorezo Kongo nikomeza kubamo intambara mu gihe kiri imbere hazaba hazaturuka intandaro yo kubaho ibyorezo byinshi bisakare mu bihugu by'ibituranye arambwira ngo ikimenyetso nguhaye nuko hari indwara y'icyorezo yari hari ariko itarabashije kugera mu ibi bihugu by'ibituranye komeje ajya kunyereka i Burundi tugeze i Burundi mpasanga umugeni wambaye imyenda y'ubukwe ndabaza nti none se uyu mugeni wambaye imyenda y'ubukwe bishatse kuvuga iki wanyerekaga arambwira ngo icyo bishatse kuvuga nuko nasizeho umuyobozi i Burundi naho nasizeho umuyobozi uhayoboye arambwira ngo wanyerekaga arambwira ngo umuyobozi nasizeho uhayoboye nanyubaha agakomeza kugendana nanjye igihugu cy'u Burundi nzagiha umugisha nawe nzamuzamura mukomeze ndetse nzakomeza n'amashuri yaho n'ibitaro ndetse nzabizamura cyane mbese nakomeza kubaha Imana izatanga umugisha ku Barundi n'umuyobozi w'u Burundi ntabwo byaciriye aho twarahavuye yongera kunjyana anjyana i Bugande tugeze i Bugande anyereka imvura nyinshi cyane ivanze n'urubura byaraguye cyane ubudahita ngira ikibazo ndamubaza nti none se ibi ngibi byo bishatse kuvuga iki nari nibagiwe ibimenyetso yambwiye ku Burundi yampaye ikimenyetso nzakivuge ku Burundi ngo ikimenyetso cy'uko izakorana nawe iby'ubutwari nuko ngo mu muryango w'uwahoze ayoboye i Burundi ngo nta muntu uzigera abangamira umuyobozi uriho ubu ngubu icyo nicyo kimenyetso kizerekana yuko izakorana nawe iby'ubutwari nuko rero tugeze muri mu Bugande nk'uko nabivuze twagezeyo nsanga harimo haragwa imvura nyinshi ndetse ivanze n'urubura byari byinshi cyane nuko biragwa ubudahita ngira ikibazo mbaza uwabinyerekaga ndamubaza nti none se kubera iki imvura iri kugwa kandi ivanze n'urubura arambwira ngo i Bugande ho perezida uriho agiye gukomeza kuyobora ariko hari igihe kizagera nawe imuhagarike kuyobora icyo gihe hazajyaho undi muyobozi ariko muri icyo gihe ngo uwo muyobozi azaba ariho azavaho haboneka intambara ikomeye muri Uganda ndamubaza nti intambara impamvu izaba muri Uganda ni iyihe arambwira ngo impamvu intambara izaba muri Uganda ngo hari ibigirwamana byinshi cyane nshaka kuzahakura nuko ibyo yerekwa birangira gutyo ansobanurira gutyo nongeye kubona iyerekwa mu nama mu Rwanda hakorwa inama abaperezida baraterana nk'uko biri nuko bagiterana nagiye kubona mbona hagati yabo habonetse igitoki cyitwa kamara kinini cyane cyagutse cyarumbutse icyo gitoki cyari gitoki kimaze gushya neza mbese kigeze igihe cyo kuribwa nuko mbona ba bantu bose ba perezida bose uko ari batanu b'ibi bihugu barimo barateranye bari kuryaho ku icyo gitoki basangirira ku meza amwe yanyeretse hakurya yaho bari bakorera inama ngiye kubona mbona hari amatungo yose mu Rwanda yari amatungo uhereye ku nka
intama, ihene, ingurube, inkoko, inkwavu, mbese buri bitungwa byose ndetse n'inyamaswa zose zari zihari, nta na kimwe kitari gihari. Nagiye kubona mbona ikintu nabonaga ari kimwe, mu gihe gitoya inka mbona zibyaye inka igihumbi kandi yari nk'imwe, ngiye kubona mbona ihene nayo ibyaye ihene nk'igihumbi, uwo mwanya intama nako bigenda nk'uko, inyamaswa nazo bigenda nk'uko, mbese ziraguka ku kanya zuzura urwo rwuri nabonaga ari runini cyane. Zimaze kuzura mbaza uwabinyerekaga, ndamubaza nti ibingibi bishatse kuvuga iki? Arambwira ngo ibingibi baramutse bahuje umutima bakanyubaha, ndetse n'abayoborwa babo bakanyubaha, namanura ubwenge, kuko yambwiye ko ngo mu ijuru ifite ubwenge bwinshi cyane, ufite ubwenge bwinshi cyane yasuka ku bantu, ku bana b'ibi bihugu, ndetse n'abarimo ikabaha ubumenyi buhagije bakagira umugisha, ndetse ngo umugisha bagira wakaguka cyane kugeza ubwo bazahita ku banyaburayi. Nuko nagize ikibazo kinini cyane, ngira ikibazo, irongera irambwira ngo ifite ubutunzi buhishe muri ibi bihugu, ifite ubutunzi bwinshi buhishe muri ibi bihugu, ishobora kurekura muri icyo gihe barushijeho kuyubaka, kuyubaha bahuje umutima. Nuko irambwira ngo genda ubimbwirire aba bantu. Ngira ikibazo gikomeye, ndabaza nti none se ni njye wabonye njyenyine utuma? Arambwira ngo nakuremye amezi 9 kandi uri uwanjye, niyo mpamvu nkuhaye ubu butumwa ngo ubutange. Nagize ikibazo kitoroshye, numva ndahangayitse, ndayibaza. Irambwira ngo ibi ngibi ni ugusoma bijyanye n'amagambo ari mu itangiriro ibice 9. Irambwira ngo bijyanye n'amagambo ari mu itangiriro ibice 9. Nongeye kubona anjyana mu rindi yerekwa, ngiye kubona mbona ikirere cy'u Rwanda kirafungutse, kimaze gufunguka ngiye kubona mbona haramanuka amabase mashya, amasafuriya mashya, amadobo mashya. Nabonaga ari amaduzeni y'ibyo bintu, y'ibyo bikoresho. Ngira ikibazo gikomeye kiremereye, mbese mbaza uwanyerekaga nti ibi byo bishatse kuvuga iki? Arambwira ngo hari intwaro mfite nshya mu gihugu cy'ijuru, zitandukanye n'iziri ku isi ngiye kuzamanura ku gihugu cy'u Rwanda. Nongera kugira ikibazo kiremereye, numva ibyo bibazo atari njye wagakombye kuba nabihawe ngo mbivuge. Arambwira ngo niko nkubwiye, ndamubwira nti ntago nzabivuga kuko ntago ari njye wahora ukoresha. Arambwira ngo nutabikora, nutabivuga, ngo ufiteho uburenganzira bwo kugukura ku isi. Nanjye ndavuga naho kugira ngo nkure ku isi, reka nihute mbivuge babwakire ubutumwa, kubera yuko ni wowe wabishimye. Nuko yongera kunjyana mu rindi yerekwa, anyereka amabariyeri mu mujyi wa Kamembe, yongera kunyereka andi mabariyeri mu mujyi wa Gisenyi, yongera kunyereka andi mabariyeri mu mujyi wa Kigali. Ndangije ndabaza nti ibi bishatse kuvuga iki? Arambwira ngo hari igihe kigiye kugera abantu bafite imodoka mu Rwanda buri wese abazwe uburenganzira uwayimuhaye. Arambwira ngo hari igihe kigiye kugera abantu bafite imodoka mu Rwanda buri wese abazwe uburenganzira bw'uwayimuhaye. Yongeye kumpindukiza anyereka depo y'inzembe nyinshi kandi nshya, ndamubaza nti ibi bishatse kuvuga iki? Arongera arambwira ngo izi nzembe nyinshya ubonye ubambwirire ko hari igihe kigiye kugera nkogosha impirimbire mu Rwanda, ubambwirire ko hari igihe kigiye kugera nkongera nkogosha impirimbire mu Rwanda. Nagize ikibazo kitoroshye, ndetse nanga kujya kubuvuga, nanze kubuvuga kuko naramuhakaniye, mubwira ko ntari bubuvuge, njya mu kazi gasanzwe,
ngiye mu kazi gasanzwe ndi mwako kazi mpuriramo n'ikibazo irambwira ngo wanze kujya kuvuga ubutumwa bwanjye none uri hano niho uri kuvugira ubutumwa nuko nagize ikibazo ngize ikibazo kirekire numva ntago bisanzwe kubera ko ubu butumwa harimo ubw'u Rwanda hakabamo nubwo ibindi bihugu by'ibituranyi nagize ikibazo cy'ukuntu nabasha kubushyikirizayo irambwira ngo ninsenge wambwiraga arambwira ngo ninsenge amasengesho ibiherekeze niyo izabasha kubyamamaza nk'Imana nuko ndi gutaha nkiva aho ngaho yari bimbwiriye nageze mu nzira habasha kuba impanuka ntoya nangirika akaguru rwirirambwira ngo wanze kujya kuvuga ubutumwa ndi kukwereka ko mfite uburenganzira bwo kugukura ku isi ndangije ndavuga nti nemeye kujya kubuvuga ubutumwa nuko rero ubu butumwa mu bwakire kandi mu bwakirane urukundo kubera yuko nibyo Imana iri gushima muri iyi minsi ko tubasha kubyumva nkuko yabimbwiye reka tubitangize ko tuzabitangiza amasengesho tukabisozanya amasengesho ariko reka tubanze dusome n'ijambo rimwe rijyanye n'ubu butumwa riri mu migani 14 ku bantu basaba ibitangaza nari nibagiwe gatoya urakoze kwihangana acyo tubyikurikizeho yongeye kunyereka isoko rinini iryo soko rinini ryari ririmo impumyi nyinshi cyane iryo soko rero impumyi zari zirimo Yesu yagiyeyo arazihumura zirahaguruka ziragenda yongera kujya kurindi soko ryari riho ibirema byinshi arabihagurutsa byose birahaguruka nabyo biragenda yongera kujya mu bitaro bikomeye ibitaro bikomeye nabonye harimo CHK harimo aho bita Kibogora harimo Kabgayi nibyo bitaro nabashe kumenya kuko nabonye ari ibitaro bitanu bikomeye ariko nibyo bitanu nibyo nabashije kumenya bibiri ni bitatu nibyo nabashije kumenya amazina nuko nagiye kubona mbona agiyeyo sanga kumariri hari abantu barwaye indwara z'ibyorezo harimo sida harimo makanseri harimo amadiabete harimo n'imivuduko n'abarabahagurutsa arangije kubahagurutsa bose baragenda bose biteraga hejuru banezerwa bashima kubera yuko bakize indwara bari bafite mbaza uwabinyerekaga ntibishatse kuvuga iki arambwira ngo mu gihe kizaza Yesu azakorana n'abantu ibitangaza mu Rwanda Yesu azakorana n'abantu ibitangaza mu Rwanda ngo birenze ibyo bikubye kabiri kandi bikarenga ibyo Yesu yakoranye na Obaridi mu Rwanda mu gihe kiri hano imbere Imana ibahe umugisha reka dukurikizeho rero nano magambo dusoma ku bantu bari kwaka ibitangaza Imana bashaka kugirirwa neza n'Imana tusoma mu migani 10 umugore w'umutima wese yubake urugo ariko umupfu we ubwe ararusenya ugenda atunganye yubaha Uwiteka ariko ugoreka inzira ze aba amusuzuguye akarimi k'umupfu n'ubwibone gasemera umusaya ariko ururimi rw'abanyabwenge rurabakiza urugo rutarimo inka rubamo isuku ariko intege z'inka zihinga zitera kunguka umuhamya w'ukuri ntabeshya ariko umugabo w'indarikwa arabeshya umukobanyi ashaka ubwenge ntabubone ariko kumenya kubangukira umunyabwenge nusanga umupfapfa nta jambo ry'ubwenge uzamwumvana ubwenge bw'umunyamakenga ni ubumenyi inzira ye ari ubupfu
bw'abapfapfa ni ukuriganya. Abapfapfa bahinyura igitambo cy'ibyaha, ariko mu bakiranutsi ho hariho gushimwa n'Imana. Umutima wiyiziho uwawo mubabaro, kandi umunezero wawo nta mushyitsi wawujyamo. Urugo rw'umunyabyaha ruzasenywa, ariko ihema ry'umukiranutsi rizakomera. Hariho inzira itunganye mu muntu, ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu. Naho aseka mu mutima we harimo agahinda, kandi amaherezo y'ibitwenge ni ugushavura. Usubira inyuma mu mutima azahazwa n'ibyo akurikiye, ariko umuntu mwiza azahazwa n'ibimuturukamo. Umuswa yemera ikivuzwe cyose, ariko umunyamakenga ntiyitegereza aho anyura. Umunyabwenge atinya ibibi ndetse akabihunga, ariko umupfapfa agenda ari ikigenge, akagira umutima udatinya. Uwihutira kurakara azakora iby'ubupfu, kandi uw'imigambi mibi baramwanga. Abaswa barangwa ubupfu, ariko ikamba ry'abanyamakenga ni ubuhanga. Umubi yikubita hasi imbere y'umwiza, n'abanyabyaha bapfukama mu marembo y'abakiranutsi. Umukene aragwa, ndetse n'abaturanyi be bakamubonerana, ariko umukire agira inshuti nyinshi. Ugaya umuturanyi we abakora icyaha, ariko ugirira umukene imbabazi aba ahiriwe. Mbese abagambiriye ibibi ntibaba bayobye, ariko abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Umurimo wose utera inyungu, ariko amazimwe y'ururimi atera ubukene agatubya. Ikamba ry'abanyabwenge ni ubutunzi bwabo, ariko ubupfu bw'abapfapfa ni ubupfu gusa. Umuhamya w'ukuri akiza ubugingo bw'abantu, ariko uvuga ibinyoma arashukana. Uwubaha Uwiteka afite ibyiringiro bikomeye, kandi abana be bazabona ubuhungiro. Kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo, bigatuma abantu batandukana n'imitego y'urupfu. Igihesha umwami icyubahiro ni uko aba afite abantu benshi cyane, ariko iyo abuze aba arimbutse. Utihutira kurakara aba afite ubwenge bwinshi, ariko uwihutira kurakara akuza ubupfu. Umutima utuje ni wo bugingo bw'umubiri, ariko ishyari ni nk'ikimungu kiri mu magufwa. Urenganya umukene aba atuka iyamuremye, ariko ubabariye umutindi aba ayubashye.
umunyabyaha anyitswa n'ibibi bye akora, ariko umukiranutsi afite ubuhungiro ndetse no mu rupfu rwe. Ubwenge buba mu mutima wujijutse, ariko ibi biri mu mutima w'umupfapfa biramenyekana. Gukiranuka gushyira ubwoko hejuru, ariko ibyaha bikoza isoni amoko yose. Ineza y'umwami ayigirira umugaragu ukora iby'ubwenge, ariko umujinya we awugirira ukora ibiteye isoni. Mwakire ijambo ry'Imana. Hari n'irindi jambo rijyanye n'ubu butumwa yampaye riri mu Bafilipi ibice bibiri, ariko ntago twarisoma. Bazaryakire, baryisomere. Murakoze kwakira ubutumwa ababashije kudukurikirana mwese. Nkuko twatangije isengesho, nkuko Imana yabimbwiye, tugiye guherekeza ubu butumwa dusenga. Mana yacu, Mana nkuru, ngushimiye kuri umukozi w'umuhanga, ngushimiye kuri Imana irema, ngushimiye kuri Imana ifite imbaraga, warinze Abanyarwanda n'abayobozi b'u Rwanda, warinze ndetse n'ibihugu byose by'ibituranyi, wabanye natwe dukundira kurama, watugiriye neza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nuko rero ndagushimiye Uwera wa Isiraheli Sumba byose, ndagushimiye kuri umukozi w'umuhanga, witwa Ndiho kandi uzahoraho. Mwami mwiza w'amahoro, uri igitangaza, iyo uvuze biraba, wategeka bikanakomera. Mwami mwiza w'amahoro, urarema ndetse urakora bigakoreka. Ni wowe ureba byose ukamenya byose, ni wowe ugenga byose, ni wowe Imana y'amahoro, ni wowe Imana ikiranuka, ni wowe Imana ifite imbaraga. Ngaho komeza gutanga icyo gukora mu bantu bawe, haba mu Rwanda no mu bihugu by'ibituranye hose. Ukomeze kugira ibyo ukora, ukomeze gutanga ubwenge bukwiye, ukomeze kubafasha, ufashe nyobozi zose ziyoboye ibi bihugu. Mwami mwiza w'amahoro, mwami mwiza isumba byose, ukomeze kubihagararaho, ubikorere mu butware bwawe nk'uko byose ubikora. Ngushimiye kubyakira, ngushimiye gutanga ubutumwa ku bantu bawe, ngushimiye kubuherekeza nk'Imana, ngushimiye ko Yesu Kristo n'ukuri Data mwiza watubashishije ukabana natwe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, izina ryawe nirishimwe. Amena.